urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwafunze ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri. Uyu nguyu akaba akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya bano banyeshuri yarabereye umuyobozi. RIB yafunze umukozi ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri cyangwa se animateri mu ishuri ryisumbuye ryitiriwe ubutatu butagatifu cyangwa se Sainte Trinité de Ruhango. Uyu nguyu akaba akekwaho gusambanya abana babiri b'abakobwa biga muri iki kigo. Iki cyaha cyo gusambanya abo bana b'abanyeshuri bikekwa ko cyabaye tariki ya 7 Ukuboza umwaka w'2025. Iperereza ry'ibanze rikaba rivuga ko cyakozwe ubwo uyu muyobozi cyangwa se uyu animateri yabwiraga abo bana b'abakobwa babiri bakamusanga mu biro bye mu bihe bitandukanye kugira ngo bagire ibyo bamusobanurira bijyanye n'imyitwarire yabo. Byumvikane neza ko uyu muyobozi cyangwa se uyu animateri yarebye abana b'abakobwa babiri arangije arabahamagara mu bihe bitandukanye akajya babwira ati munsange mu biro munsobanurire ibijyanye n'imyitwarire yanyu, yarangiza nyine ubwo akabasambanya. Uyu mugabo cyangwa se uyu muyobozi w'ishuri animateri bivugwa ko yabyuririyeho akabasambanya kugira ngo atabahana. Yasanze imyitwarire yabo idahwitse, hanyuma aho kugira ngo abahane ahubwo ahitamo kubasambanya. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Bitseri yavuze ko batazigera bihanganira uwo ari we wese ukora ibyaha byo gusambanya abana. By'umwihariko yongeraho ko atari ibintu bikwiye k'umurezi nk'uyu nguyu. Murangira Bitseri yagize ati ntabwo bikwiye kandi si byo rwose kwihanganirwa ko uwitwa umurezi akwiye gukekwa kugira ngo uruhare mu bikorwa nka biriya by'ubugome byo gusambanya abo ashinzwe kurera ni ibintu bigomba gucika rwose. Ushobora kuba utumvise neza ibyo Murangira Bitseri yavuze, ariko yagize ati ntabwo bikwiye kandi si byo kwihanganirwa ko uwitwa umurezi akwiye gukekwa kugira uruhare mu bikorwa nka biriya by'ubugome byo gusambanya abo ashinzwe kurera. Aho yagize ati ni ibintu bigomba gucika burundu rwose. Mu gihe iperereza rigikomeje, ukurikiranyweho iki cyaha afungiye kuri sitasiyo ya RIB mu Ruhango mu gihe dosiye ye igitunganywa ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. Itegeko nimero 68/2018 ryo kuwa 30 Kanama 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Riteganya ko umuntu mukuru usambanya umwana iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 yose ariko kitarenze imyaka 25. Si ubwa mbere havuzwe inkuru zo gusambanya abanyeshuri bikozwe n'abarezi muri iki kigo, kuko yaba mu mwaka w'2023 ndetse na 2024 hagiye humvikana inkuru z'abarimu bateye inda abana bigayo ndetse bamwe banakurikiranwaho iki cyaha. Ngira ngo murabyumva rero ko iki cyaha ari isubiracyaha byabereye hariya muri kiriya kigo cya Sainte Trinité de Ruhango. Murumva ko rero imyaka 3 yikurikiranye hari kugaragaramo ibyaha byo gusambanya abana b'abanyeshuri kandi nyamara ari abayobozi. Ibi ngibi rero icyo bigaragaza cyane ku burezi, dore ko hari abavuga ko ngo impamvu amakosa ya byose cyangwa se intandaro ya byose nuko aba bana b'abakobwa mu by'ukuri badakurikiranwa cyangwa ngo baganirizwe, haba kubabarera cyangwa se ku babyeyi babo, ngo niyo mpamvu bakomeza kugenda bagira imyitwarire isa nkaho ikurura aba bayobozi babo mu kuba babashora cyangwa se babasambanya. Ariko ibyo byose n'ubundi nubwo bivugwa gutyo, amategeko yo ntabwo ariko abibona, kubera ko niba umwana ukiri mutoya arimo aragukururira mu busambanyi cyangwa se ukabona ari gushaka kukugusha mu mutego, nkawe nk'umuntu mukuru uba ugomba kwigobotora
ukaba wabihungira kure ndetse ukamagana n'icyatuma ubitekereza, kubera ko ni wowe itegeko riza rigahana mu gihe wabikoze. Ntabwo ushobora kuba wavuga ko ngo ari umwana wagukururiye kumusambanya, cyangwa se ngo hari abagabo bakunda kuvuga ko ngo bakomeje babiyenzaho, ariko itegeko riba ari itegeko kandi rihana mu gihe igihe cyose ubikurikiranyweho yabihamijwe n'icyaha, itegeko riramuhana. Ngira ngo rero mwabyumvise. Ariko se nanone ababyeyi barerera muri kiriya kigo bo biraza kugenda gute? Bamwe bati ibigo bya interina bikwiye gucika kubera ko niho hagaragaramo ibikorwa nk'ibi ngibi. Abandi bati buriya n'ibigo abana biga bataha, buriya naho izo ngeso zirahaba, nubwo wenda abana bagera mu rugo, ariko hari n'igihe tubohereza cyangwa se ababyeyi bakavuga ko bohereza abana kwiga ariko bigiriye mu zindi gahunda zabo, ari nabyo bifite ihuriro cyangwa se bifitanye isano n'ubwo busambanyi. Ibyo rero buriya amategeko nayo ntabwo aryamye, cyangwa se ababishinzwe ntabwo baryamye, n'ubundi bakomeza gukurikiranira hafi. Gusa icyo basaba aba banyeshuri cyangwa se aba bana cyangwa se abakiri batoya, haba ab'abahungu cyangwa se ab'abakobwa, dore ko hari n'abatazi ko abahungu nabo basambanywa, cyane ko wenda izo dosiye zo ntabwo zikunze kumvikanwa cyane, mu matwi y'abanyarwanda, kumva ngo umwana w'umusore cyangwa se umwana w'umuhungu utujuje imyaka yagiye kurega umugore wamusambanyije. Ibyo ngibyo byo ntabwo bikunze kumvikana cyane, ariko izo kese nazo zibaho. Ahubwo abantu ikintu bakunze kumva ni ukumva ngo umukobwa yafashwe ku ngufu cyangwa se yasambanyijwe, hanyuma umugabo agafungwa. Ngira ngo wenda mu minsi ishize twumvise umwana w'umuhungu ku mbuga nkoranyambaga we yavuze ko ngo yafunzwe igihe kigera ku kwezi n'icyumweru kimwe, akurikiranyweho gusambanya umwana kandi nyamara amubeshyera, aho yakomeje asaba RIB ko ngo hari hakwiye kujya hapimwa umukobwa, ariko nanone hagapimwa n'umusore, kubera ko igihe cyose umukobwa avuze ko yasambanyijwe, umuhungu ngo baraza bagahita bamutwara, kandi nyamara nawe aba agomba kugira icyo yisobanura. Uwo mwana w'umuhungu yavuze ko ngo ubwo uwo mukobwa yamubeshyeraga ngo baraje bahita bamufatirana nta no kwisobanura, ahubwo ngo bamukubita inkoni kugira ngo yemere icyaha, ariko nyamara ngo ntabwo bigeze bamupima, kandi nyamara iyo bamupima bari gusanga akiri imanzi cyangwa se nta gikorwa cyo gusambana yigeze akora kuva yavuka. Akavuga ko ngo bamufunze afite imyaka 18, ariko nyamara bamubeshyira, kandi nyamara icyo gihe yari akiri imanzi. Agasaba ko rero RIB yari kwiye kujya ipima umukobwa cyangwa se igitsina gore, ariko kandi nanone ikareka umusore akisobanura, cyangwa se nawe bakamupima, hanyuma ibimenyetso by'abahanga cyangwa se isuzuma ry'abahanga rikagaragaza nimba koko yabikoze cyangwa se ntabyo yakoze. Nuko nguko rero yasoje asaba urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Ngira ngo rero nabo baba byumvise cyangwa se wenda basanzwe banabikora, ariko nyine igihari nuko tudakunze kumva cyane kese z'abasore cyangwa se z'abahungu bavuga ko abagore babasambanyije cyangwa se abakobwa babasambanyije. Ese nuko bitabaho cyangwa bibaho, ahubwo abasore abahungu bakabihisha? Ubwo rero ngira ngo wenda inzego z'umutekano niko kazi zishinzwe, ubwo nabyo ziba zibyumva neza cyane. Ndagira ngo hano rero nshyireho akadomo, ngira ngo mwabyumvise. Ubwo ababyeyi bafite abana babo biga mu bigo bya interna, haba abiga bataha, ngira ngo mwabyumvise ko icyo mwebwe mugomba gukora ni ukuganiriza abana banyu, mukajya mubabaza ku bibazo baba bibaza mu buzima, cyangwa se mukabigisha nyine uko bagomba kwitwara mu gihe bahuye n'abantu bari kubashora mu busambanyi. Haba abahungu haba abakobwa, ababyeyi mufite inshingano, mutegetswe kubaganiriza ku bijyanye n'imyororokere ndetse n'ubuzima bwabo bwite, ndetse mukanababwira ko mu gihe cyose hari umuntu uri kubakurura kubajyana mu busambanyi, yarakwiye kuba yabivuga akatangirwa ikirego. Reka mbashimire cyane, mbibutse ko nge wumvaga n'ubundi ni Kizo nk'ibisanzwe. Iyi ni Kizo Empire. Reka nkubwire ngo inkuru zacu n'ubundi nakagaruka. Hasta la vista.